Reka tubasuhuze mwe mukurikira ibiganiro bya televiziyo y'u Rwanda muri uyu mwanya, tubahaye ikaze mu kiganiro cyanyu impamba y'ubumenyi, duhaye n'ikaze kandi umutumirwa turi kumwe muri iki kiganiro bwana Manzi Roger, mwanditsi abonye uri n'umusizi, igitabo wanditse kitwa Akagezi ka Rushoga. Aka kagezi ngira ngo mu Rwanda nta hantu tukaze. Aka kagezi ntabwo kaba mu Rwanda. Sivuga ko imigezi yose y'u Rwanda nyizi, ariko akagezi ka Rushoga kaba hehe? Akagezi ka Rushoga mu busanzwe, akagezi ka Rushoga kaba muri kimwe mu bihugu duturanye. Nkaba narakoresheje akagezi ka Rushoga bwa mbere, nakoresheje akagezi kugaragaza nk'umupaka ruri hagati y'abakunzi babiri bari mu gitabo cyacu. Rushoga rero akaba ari akagezi katari mu Rwanda, nkaba naririnze gukoresha imwe mu migezi dufite kugira ngo ntagonganisha amateka, bitewe n'uko tugiye tuzi ko imyinshi mu migezi yo mu Rwanda igiye ifite andi mateka tuyibukiraho. Wafashe mu gitabo cyawe wafashe imiryango ibiri, umuryango wa Rugaju rwa Mutimbo n'umuryango wa Bitorwa bya Mparaye, bakaba bari baharaye kwangana icyo gihe kandi bafite urwango rukomeye. Ndasoma amwe mu magambo wanditse, uravuga ngo bagiye ibwami, Bitorwa akoma yombi abwira umwami Gahindura ati horana Imana nyiri u Rwanda warangabiye ndagushima, ariko wangabira wagira nta mahoro arimo Rugaju ndamwanga ntabanga. Rugaju ati horana Imana semukanya warampatura mpaza Nyagasani ndi umwambari wawe numpaga uzampambirize, aho kugira ngo nguhamirize ibyo ntashoboye sinakunda ibinyanga. Usanzwe uryoherwa n'amateka uyakunda, ese iki kiganiro aya magambo wanditse ni ikiganiro cyabayeho hagati y'abagabo bombi cyangwa ni uguhimba k'umwanditsi? Iyo usomye amateka y'u Rwanda cyane cyane nko mu nsigamigani, usanga Rugaju rwa Mutimbo agenda agarukamo bitewe n'uko yari umutoni bwami muri icyo gihe, byatumaga agira n'abanzi benshi. Babaga bari gupfa ubutoni bwami, bari gupfa kugaragara neza cyangwa kurushanwa amaboko. Icyo kiganiro rero ni igihimbano, uretse ko harimo amwe mu magambo yavuzwe na ndamutse ya Mitunga n'ubundi wangaga Rugaju mu bijyanye n'amateka, ariko kugaragaza uburyo yanga Rugaju. Aho ngavuga ati nanga Rugaju kuri icyo kiganiro ni bihimbano, ariko hari aho bakomeza bavuga ngo nanga Rugaju, ngo nkanga n'inka y'Igaju, ngo n'imbwa y'Urutamu, kugaragaza urwango rucenge. Rugaju yari umugabo ufite abanzi no mu busanzwe mu mateka, niyo mpamvu no mu nkuru yanjye ariko nabigaruyemo ari umugabo ufite abanzi. Kuba umutoni ku mwami bigatoneka abandi bakakugira umwanzi, kuba umutoni ku mwami bibaye icyaha? Kuba umutoni ku mwami ntabwo byari icyaha, ariko kuba umutoni ku mwami, kuko nk'uwo Rugaju batubwira ko yari umuvuguruza w'umwami, ni ukuvuga havuyeho umwami irindi jambo ryabaga rirye. Umuntu nk'uwo nguwo rero babaga bari no bashaka kurushanwa amaboko, buri wese yigaragaze nk'utegeka. Umuntu nk'uwo Rugaju utaranavukaga ibwami, utaravaga n'umuryango w'abami, kugaragara nk'aho ari we uri hafi cyane y'umwami utegeka kurusha uwo Bitorwa byamaraye muri iyo nkuru navuze ko afitanye isano y'amaraso n'umwami, byagombaga kumutera ikibazo, akibaza impamvu atari we uri imbere uyoboye, ahubwo ari Rugaju. Ukwiye kuba imbere ni uwuhe se? Ukwiye kuba imbere ni uwo nguwo ufite amaraso y'ibwami. Dukurikije iby'icyo gihe, uvukaga ibwami, ufite ukomoka mu miryango y'ibwami, wabaga ukomeye. Gahindiro umwami baburaniraga yarabatumije nk'uko mu gitabo cyawe bigaragaza, agerageza kubunga ukagira uti arababwira ngo muzi mwembi uko mbakunda, ni kuki mwumva koko mushaka ko hano ibwami hahora imanza? Bitorwa niba hari icyaha Rugaju yakugiriye
musabiye imbabazi ndetse nkugabiye inka ngibikiro nawe rugaju niba bitorwa yaraguhemukiye nkugabiye inka ariko iyo nziga ishire rugaju ati nyagasani ndabyemeye kuva uyu munsi sinanga bitorwa mba ndo umwami uko nukuri inkikuye urwango se ukuntu tubona urumwanditse ntabwo ari ukuryoshya inkuru ubwo byise ikinamico ego rugaje ukuntu tumubona tumubona nk'umuntu uzi kuryarya umwami ka nshyite gutyo uzi gukora icyo umwami ashaka uzi gushimisha umwami ku buryo atatinya no kumubwira ngo umuntu nangaga ndamukunze kuko na mbere yose tujye tureba dusanga umuntu asubizaga inyuma kuba bakwiyunga cyangwa kuba ayo makimbirane yashira ni bitorwa ariko yarasubije bitorwa ariko nago yemeye yaravuze ngo simbeshye umwami nyagasani ibyo sinabishobora nanga rugaju ku buryo nanga n'inka yigaju nkanga n'imbwa y'urutamo kuri aba rero kuri wowe umwanditsi wanditse ikinamico kageze karushoga ariko aba bagabo bombi umwami akabahamagara umwe ati ngewe ubwo ikibazo cyari kiruka bumpaye inka nta n'impamvu ndamwangira iki undati ngewe sinshoboye kurimanganya urashaka gutanga ubuhe butumwa kaduhere kuri abo bagabo bombi ku myitwarire yabo ijambo rya kabiri uyu mwami ufite abatoni bazirana warabyifata mate umwami wari mukera gati ari gushaka ukuntu ahitamo yabuze ukuntu ahitamo ariko iyo dukomeje gato munsi tubona yuko imyitwarire bagizaho ngaho ariyo imufasha guhitamo wagumana n'uwatanga nk'uko biri mu nkuru wenda inyigisho irimo aho ngaho ikomeye nubwo itari mu buryo bita bugaragara ariko ubona yuko cyane cyane nko ku bantu turi mu nshingano cyangwa tuyoboye abandi duhere kuri uriya muhate wo kubunga ukemera ukabaha inka ni ikintu tugomba gushyiramo imbaraga kugira ngo abantu tutahanganisha abantu badukurikiye batwumva badukunze ikindi ni uko nko kuri abo bagabo ni ukumenya kubana kumenya nimba hari umuntu wenda uduhatse kamwe guhakora cyangwa udukorera tukamenya kubigendanamo neza tutaryana tudahangana hanyuma ariko Bwana Manzi Roje mu gufata iyi nkuru kandi kikinamico sinandende n'ingufi uraza kutubwira n'uburyo uteganya bazashyira mu bikorwa kuba yandikiye kugira ngo ikinwe ariko ntekereza usanzwe kundi by'amateka ku buryo wagiye kujya muri ibyo bintu wenda bitanakiriho nibyo mu kinyejana cya 19 turi mu cya 2021 yego amateka nsanzwe nyakunda ndanayasoma cyane noneho impamvu nanditse iyo kinamico ahanini nibanda no ku rukundo nuko iyo turi gusoma amateka byinshi dusangamo n'ibijyanye n'urugamba amacumu tugasangamo ibisigo nabyo biratabami n'ibigwi byabo ariko nashakaga hari abantu bakunda gusoma inkuru zisanzwe zijyanye n'imibanire ya buri munsi urukundo imibanire hagati y'abana n'ababyeyi nashaka kuvana amateka cyangwa za nkuru zacu za kera ngo zireke kwibanda muri ibyo bintu gusa zijye no mu buzima bwacu bwa buri munsi kugira n'abo basomyi bo ku rundi ruhande bibona muri izo nkuru zindi babashe kwibona mu mateka hari inyito cyangwa imvugo dukunda kumva abantu bamwe bakuru bakoresha nawe warayikoresheje mu gitabo cyawe aho rugaju yikanze ko bitorwa ashobora kuba amuca inyuma akajya kumucaririza ubwami ku buryo byazamunyagisha cyangwa bikaba akaba yabigwamo rugaju arivugisha atari ko bitorwa nzamugire nte koko noneho uyu munyagwa yanyagisha ko ari umuhanya agenge ariko natareba neza aho atuye nzahatera itabi gutera ahantu itabi bishatse kuvuga iki
guterahana itabi iyo mvugo yaturutse ku bwa Ruganzu Ruganzu wa kabiri Ndori ari kubunduka hari abantu bamuhemukiye rero nago ndi kwibuka neza ahantu bari batuye aho hantu ni Mara ahantu hitwa Imara ubwo nasubiye mu nsigamigani gatoya baramuhemukiye bituma arakara nono abantu baho bose arabica arabarimbura ahandi bari batuye ahatera itabi umusozi wose babikuraho rero kuvuga ko umuntu kurimbura umuntu nabe bose n'inzu ye yose n'iki agasiga nta kintu gihari bakabyita ko iyo mvugo bakajya bayikoresha muri ubwo buryo ko kuvuga ngo ahantu uzatera itabi nukuva ibihari byose zaba babikuyeho n'umuhatuye wamurimbuye hanyuma inshuti zawe zangana wabikemura ute ni ikibazo gikomeye ariko ko nicyo kibazo gahinduro yagize yego yewe numva intambwe umwami yateye yo kubumva bose yo kubicaza yo kubagaragariza akamaro bose bafite numva ari intambwe nziza nanye numva ariyo natera urafata umwana wa Rugaju rwa Mutimbo akaba umwana w'umukobwa kamatari ugahita umugira inshuti yakadasohoka ndetse mu byanjye no kubana na Kayigi ka Rugaju rwa Mutimbo yego byarabaye cyangwa no kugira ngo abazakurikira ikinamico baryoherwe ntago byabaye mu mateka ntibyabaye mu mateka ariko mu kubyandika utaka urwo rukundo kamatari umwana w'umukobwa w'inkumi ngo abonye Kayigi hanyuma ushaka igisigo kimuhimbira uramubwira ngo yaba inzika yaba urwango yaba inzangano z'imiryango namusanga nta misango cyangwa nkiroha mu rusuma isigo ku mukobwa asigira asiga kandi yasingiza umusore bibaho tugarutse mu muco yego tugarutse mu muco urebye nago yari ari gusigira umusore neza nuko urebye igice kinini kinamico yanjye cyanditse mu buryo twavuga ko ari ubwa gisizi hari n'abantu baganira bisanzwe ariko nkabishyira mu mvugo ya gisizi kugira ngo biryohere umusomyi kugira ngo cyangwa se n'uzajya kubikina nawe bizamuryohere kandi burya amagambo ameze gutyo biroroha no kuyafata mu mutwe kuko abameze nk'indirimbo cyangwa umuvugo biroroha kuyafata mu mutwe neza uko ameze bitandukanye n'inyandiko isanzwe rero nago nabigize nkaho n'ubundi ari kuvuga bisanzwe atari kubangari kumutaka cyangwa kumusiga ahubwo ari kuvuga uko urukundo amufitiye gusa iki gice cya mbere cy'iki kiganiro twakiguhariye nk'umwanditsi igice cya kabiri turareba uko iki gitabo cyawe uteganya kukigeza ku basomyi ariko muri iki gitabo cyawe ugaragazamo yaba kamatari yaba Kayigi ugaragazamo kubakundana urudashoboka ariko bagakomeza bakajya imbere ntihagire ukura mu rugi nibyo ushima igihe umuntu abona ibintu bidashoboka ahanyanyariza iki nagaruka kuvuga ngo nibyo nshima ahubwo navuga ko ari nk'aho ariko mbibona ariko bigenda ko ari ikintu mu Kinyarwanda mu ndimi z'amahanga bita deste cyangwa mu Kinyarwanda ubwo twakita nk'urwandiko urwandiko rw'umuntu ibiba bigomba kumubaho uko birangira bigenze uko wisanga byakugendekeye navuga ko cyane cyane nk'iyo turi kuvuga ku rukundo buri gihe dusanga hari abantu bakundana urukundo rudashoboka birengagije ibindi byose noneho by'umwihariko muri iki gitabo nashaka kwerekana yuko nk'igihe ababyeyi bangana bishobora kugira ingaruka zitagarukira ku babyeyi gusa bishobora kugera no ku rubyaro rwabo bishobora kuzamo no gupfa ariko ruriya baranapfuye ariko muri iki gitabo Kayigi na Kamatari barapfuye urashaka kutubwira ko ibikundanye bijyana ko atari byanze bikunze ko atari ko bigenda buri gihe mu buzima yego ndashaka kwerekana yuko ukurikije n'amagambo aza turi gusoza
bira nerekanye yuko intego nyamukuru y'abakundana atari ukuba babana wenda tubyitano ku isi kahubwo niyo bapfa bapfuye bakundana bari mu rukundo baba bakumva yuko hari ukuntu bageze ku ntego yabo kurusha uko baguma ku isi ariko batabana igitabo cyawe kiboneka he kugeza ubu ngubu kuko udukurikira abona afite impapuro nanditseho bike ariko iki si igitabo zini impapuro nanditse byo nakuye mu gitabo cyo nagisomeye aho nagikuye ariko barangire igitabo cyanjye ukibona kuri ku rubuga rwa Imagine We Rwanda ni na application cyane cyane ubwo nkangurira n'urubyiruko rurushywa no kujya kugura ibitabo mu masomero naye ko ubu ngubu ugiye aho usanzwe ukura ama application ukayakura iyo ya Imagine Books uva kwandikiye bande wowe nandikiye abantu bose muri rusange ariko nibanze ku rubyiruko kuko nitwe tudafite benshi batwandikira niko nabyita urakoze cyane arakoze Manzi Roger ati nandikiye urubyiruko nyine iyo umuntu yandikiye urubyiruko ubwo natekereza nk'urubyiruko ati bazaye ngo kuri application mukanya turaza kumenya ibyayo ntimujye kuri mwiriwe ijwi murarifite sawa ikiganiro ni impamba y'ubumenyi muri kice cya kabiri cy'ikiganiro cyacu uyu munsi ikiganiro twaganire ku gitabo cyitwa Akagezi ka Rushoga ni kinamico ntabwo twaje gukina ikinamico hano ubwo muzayishaka muyikine muyitoze muyikine hanyuma ariko mukanya Manzi Roger ati igitabo cyanjye hari application wakibonaho Imagine We Rwanda turi kumwe na Honorine Honorine kaze mu kiganiro akoguteta ayo niyo mazina ye ngo yitwa Honorine akoguteta muri iki kiganiro twe tukwakiriye nk'uwafashe igitabo cy'uriya twaganiraga mu mwanya nyuma ngo muyemeza kutakigurisha nk'uko bisanzwe bigurishwa ibitekerezo byaje gute murashaka guhombya inzu z'ibitabo oya ntabwo tushaka kuzihombya ahubwo byatewe n'impamvu zitandukanye nyinshi iya mbere byatewe n'uko buri mwaka twabonaga ibitabo 2000 ariko bashaka abanditsi badafite ubushobozi bwo kubikora nk'ibitabo nyine by'impapuro kuko birahenze cyane noneho turavuga ngo aho kugira ngo duce intege aba banditsi uru rubyiruko cyane cyane reka dukore application ho kuyishyira ibitabo byabo bizabihendutse ego ikindi baba yego komeza igitekerezo ego ikindi cyakabiri bya ari mwakishaho ukemura ikibazo cy'impapuro ego birahenze twashaka gukemura ikibazo cyo cy'amafaranga batanga kugira ngo bakore ibitabo byabo bisohora ari impapuro ego ibyo ngibyo akenshi byabacaga intege yaravugaga igitabo kimwe kugisohora bizanze 10,000 ayo mafaranga yose nzayabona ego none tubashyira application ho nubuntu kwandika igitabo tukagiye gushyiraho nubuntu ano ngo tureba icyo umwanditsi abasabwa n'icyo ubwo ni ukwandika inkuru ifatika ifatika kuri mwe ni ukuvuga iki inkuru nyayo inkuru ifatika cyangwa kwidafatika turayisoma tukareba amakosa tukareba ino nkuru message yayo ni iyihe ino message amariki urubyiruko cyangwa abanyarwanda muri rusange ego icyo tumufasha gukosora ayo makosa hari n'utundi tuntu tujya dukora hari aho dukorera tugatoza abanditsi kwandika uko bandika iyo tubonye akeneye ubufasha turamufasha iyo tubonye ari umwanditsi mwiza tumukosora amakosa mato mato tukamukorera na kava y'igitabo ego ubundi tukakimushyiriraho mwabitangiye ryari application igitekerezo cyaje kera nk'umwaka ushize musanzwe muri industry y'igitabo ego
musanzwe mufasha abantu ego dusanzwe dufasha abantu nababagana bababwiye ko iyo nziri bavuna ni mwebwe mwatekereje mutereka tworohereza abanditsi nitwe twabitekereje twarabibonye ko abanditsi bacu bibavuna turabitekereje dutekereza ya application ikindi kandi twashaka kugera ku banyamahanga hari abanyamahanga benshi bafite abantu bavukira mu mahanga akabona umwana we nta buryo abonamo igitabo cy'ikinyarwanda kimwigisha utuntu udukuru tw'abanyarwanda turavuga abanyamahanga nabo bashaka kuba bakeneye ibitabo dukuriye application nabo bazajya babasha kwibona tuvuge nka buriya manzi Roger yabamenya ati bon twe twa application kimara gusohoka twabishyize hanze ku mbuga nkoranyambaga zacu tukabwira abanditsi aba cyane cyane urubyiruko tuvuga nimba mufite inkuru mutwegere mutwandikire mutwereke nizo nkuru zanyu tubafashe kuzisohora yo na Roger umwe muri abo ngabo yego ya application yitwa ngo iki nitwa ya application yitwa Imagine Books yego none ko muvuze muti turabisoma tugatanga inama kugeza uyu munsi mumaze kugira inama bangahe igitabo cya Roger cyo cyarasohotse ariko mumaze kugira inama bangahe ese muri urwo rugendo rwo gukorana n'abanditsi yego ibibazo muhuramo nabyo bingana iki kugeza ubu tumaze guhura n'abanditsi bari hejuru ya 200 ariko ntago ariko bose bitabo byabo twabishyize kuri application hari bikenewe gukosorwa cyane ibyo bimeze neza twamaze kubishyiraho ubu kugeza wari ibitabo 60 ego noneho aba imbogamizi duhura nazo nuko akenshi urebye ntago twari twamenya neza kwandika inkuru zinshi duhura tubande urubyiruko rw'abanyarwanda urubyiruko rw'abanyarwanda ntago twari twamenya kwandika neza cyane usanga dufite inkuru ariko tazi uburyo tuzandika niyo mpamvu muhari niyo mpamvu duhari iyo mbogamizi rero dusanga ari bo benshi biganje ariko ni buri nyota yo kwandika murayibona inyota yo kwandika yo irahari cyane abana b'u Rwanda bashaka kwandika iyo hari uwo mubwiye muti sinzi uko mubivuga mu kinyarwanda muti igitabo cyawe turabona hari ibikiburamo ntareme mwitangazamakuru usanga bavuga ngo iyo nkuru nta kagufa karimo umwanditsi biraborohera kumureba mu maso mukamubwira ngo nta kagufa karimo ngo biratworohera kuko natwe tuba dushaka ko umwanditsi wacu ashaka ko ibintu bye bijya hanze ego turamubwira iyi nkuru yawe ushobora kujyanza birashoboka ariko se yabona abantu bayisoma bakayishimira turamubwira yo kugira ngo uzabone abantu bayisoma bakayishimira ukagera ku ntambwe ushaka nuko iyi nkuru yawe tuyigira inkuru nziza tukamubwira tushobora kugufasha tuzagutoza ko bandika tuguhe tukwereke n'ibindi bitabo uko bandika mbese tukwigisha uko bandika tunakwereka amakosa aho aherereye yego muri uruko kubikora se mubasaba iki nta mafaranga mubaca nta mafaranga tubaca n'ubuntu umurimo ugoye gusoma igitabo cy'umuntu ukongera ukajya kugiha indi ntego yego isura urashaka kubwira abakurikiye iki kiganiro ko muri abantu barimo gukorera umugisha ko ibyo byose byo tubikorera ubuntu ahubwo icyo tudakorera ubuntu ni uko igitabo kigurishwa amafaranga tuyavana mu bitabo byagurishijwe ego naho ubundi gufasha abanditsi bo ni ubuntu kubakosorera amakosa kubakorera za kuvertire ibishushanyo biba biriho tubibakorera ubuntu ego aho twishyuza naho igitabo kiba kiri hard copy igitabo abari kintu mpapuro nibansubirizeho iyo couverture cyangwa cover y'iki gitabo akagezi ka Rushoga eh nuko nibayisubirize nimwe mwayikoze eh nitwe twayikoze ego muganiriye na nyiri igitabo eh twaganiriye na nyiri igitabo turakimwereka iyo couverture twakoze arayishimira ubwo bariyo dukoresha kugeza ubu se ababagana watubwiye ko hari abantu nk'ibihumbi wavuze ibihumbi bibiri babaganaga ego uyu munsi mugiye online kugira ngo umufashe abanditsi haje abangana icyo ugereranyije n'abazaga mu buryo twavuga bwari busanzwe ego abo ngubo abaje ni abantu 200 kuzamura ego niho twabonye ibitabo byabo baragabanutse rero urebye ibyo bitabo
tufata amagambo ari hejuru y'ibihumbi bitanu. Abazaga basanga bafite nk'amagambo ya couverture ni iriya niyo navugaga ku badukurikiye iriya nimwe mwayishushanyije. Yego. Aha. Hanyuma ariko nari nshatse kukubaza ngo kandi cyabikubaza umubare w'ababaganaga mutarabishyira online mutaravuga muti tuzajya tubisoma tubitangaze tubyemeranyweho kitabo gisohokere online kinagurishirizwe online. Yego. Ko numva umubare wagabanutse. Uwo mubare abo 200 navuze kuzamura nabaduhaye ibitabo kuko dufite condition tugenderaho. Turavuga igitabo kigomba kuba gifite amagambo 500 kuzamura. Ubwo umvuga isanzwe ni nka page zingahe? Page byo biterwa. Hari igihe usanga ari nka page 40 kuzamura muri machine. Yego. Aha. Yego, abo ngabo niyo twafate ubwo urumva abantu 200 niyo bafite amagambo. Ibumbi bitanu kuzamura abandi asangaga hari abanditsi amagambo 200 ugasanga na gakuru gato cyane kandi twe twarashakaga ibitabo binini. Yego. None se ayo magambo umuhaya barati barayabara ikoranabuhanga ryarabyoroheje. Ubu ngubu yifashe amagambo wanishye mu machine ihita bikwereka amagambo arimo umuntu abibazaniye bitari kuri flash urugero cyangwa ngo abiboherereze muri email. Ubwo ndabibariza ko ubu hari abagukurikiye hari abakurikiye iki kiganiro afite icyo twita manuscript yarabyanditse n'intoki njya mbona n'abanza kundeba bati nange ndabifite wamfasha kubona uburyo cyazasohoka. Ufite manuscript aje mwazakira? Ego, turazakira nazo. Turazakira tugazisoma tugakora bya bintu nakubwiye byo gukosora amakosa ahari niba adahari ubwo igitabo tubona ari cyiza tumubaza ubushobozi bwe turamubaza ufite ubushobozi bwo kugishyira mu mpapuro cyangwa gishaka ko tugushyira kuri application ubwo iyo dusanze ashaka kugishyira kuri application turagiskana uburyo bwo guskana urabuze. Ego, tugagishyira mu mashini. Hagati yanyu na nyiri gitabo ibyo mumaze kwemeranywaho kadufate nka kiriya gitabo twaganiriyeho cyamanzi Roger. Yego. Igitabo ni iki cyangwa ni icyanyu? Igitabo ni iki? Igitabo ni cyamanzi Roger. Nuse mwe mwunguka miki? Iyo tumaze kugikora neza dutumira umwanditsi tukamubwira ngo urumva igitabo cyawe ushaka ko kukigurisha ku mafaranga ngahe. Ubwo aya mafaranga avuze nk'abatwebwe nk'abantu bakimushyira kuri application dufata 65% kw'ijana n'agafata 35% kw'ijana ariko ubwo ngubwo oya nyine ngiye kukubwira impamvu application ibifite abantu bagenda bakurikirana uko ikora abo bantu bazi ibintu bya technology bazi ibintu bya programming mu ndimi z'amahanga nibwo babyita. Ego, abo bantu rero baba bagomba kwishyurwa. Ego, kandi nanone igitabo cy'umwanditsi wacu tumufasha uburyo kigera ku isoko byanga byakunda tukagishakira abantu bagisoma tukakereka abantu turacyamamaza mbese. Ego, ibyo ngibyo nabyo hari team ibishinzwe abo ngabo baba bagomba guhembwa nabo niho hantu amafaranga ajya. Ego, ntabwo abanditsi barabibabwira se nk'uko nari mbivuze ntubanza arimo barabitubwira umugabane munini kurutu wabo. Eh, barabitubwira tukabasobanurira neza akabyumva. Hari ubwo buryo bwo kuba mubagurishiriza mugereranyije n'abajya kugurira mu nzu zigurisha ibitabo zisanzwe ndetse n'abakeba banyu ariko bo ni ku rwego mpuzamahanga Amazon. Yego. Ubuse muri Amazon y'u Rwanda niko nabivuga Amazon ukuntu bo bimeze twe dutandukanye nabo. Amazon tuvuge niba uguze igitabo kiri hard kiri mu mpapuro. Ego, urakigura bakakikuzanira ariko twebwe urakigura ukagisomera muri application niyo dutandukanye nabo. Ubwo ni twebwe ba mbere mu Rwanda bazanye iryo koranabuhanga irindi rihari ryo rire international na application indi rire international. Mubwirwa n'iki ku gitabo runaka cyasomwe mugira uburyo mumubona feedback? Ego, burahari iyo umuntu yaguzi yo nyine adanodinze application turayibona yagura igitabo tukayibona ubundi akaduha feedback ye akabyandika muri application cyangwa
kuri aho application ya downloadinga kaduha feedback. Uvuga ngo ntawushobora gusoma igitabo cy'ubuntu. Oya. Byanga bikunda ugomba kugura. Ego baragura. Ego baragura range amafaranga ibitabo byacu birimo no guhera ku mafaranga ijana kugera ku mafaranga 3000. Ego. Hanyuma umwanditsi nk'Amanzi Roger ufite igitabo urimo kugurisha kuri application yanyu. Ego. Afite buryo ki yamenye umubare w'ibyo mwagurishije? Ego. Ku gitabo cye. Ampani ibitabo byose ku gitabo cye. Kubera ko dukonekta information za Roger tukazikonekta na ni za application yacu. Ahita bibona. Ifaranga ryose riguye mu mufuka wanyu riguze igitabo cye arabimenya. Arabimenya. Mushobora kumubwira kumwagurishije 5 kandi haguzwe ibitabo 15. Yego ntago bishoboka. Ukurikije rero turagana ku musozo. Ukurikije ubwitabire bw'abakoresha application mu kugura ibitabo ubwo no kubisoma birumvikana. Yego. Ukanareba uburyo inzu z'ibitabo ziganwa zigurisha ibitabo. Yego. Batubwira ko ubwitabire bungana iki? Ubwitabire kuko application ubu ngubu bimaze amezi 3 gusa buracyari hasi ariko turi kubona ujyanjeje nibyo twateganyaga buri hejuru kuno kandi dufite icyizere ko bizagenda bizamuka ko abanyarwanda bazagenda bamenya application kimwe nk'abanyarwanda batuye mu mahanga. Yego. Ariko nanone hari abantu bavuga bati gusomera igitabo kuri telefone udownload inzi ya application igitabo cy'amapaje ijana igitabo cy'amapaje 200 nanone ugasanga bavuga bati bihenze kuruta kuba nagenda nkagura hard copy nkagura igitabo nzajya ngendana kubera na mayinitarazamo na internet. Internet. Iryo soko muzashobora guhangana naryo muti. Urebye akenshi urubyiruko kugira ngo uzabone abantu bakigendana ibitabo mu ntoki bagishishikariye kubisoma ni bakeye ariko iyo kiri hafi muri application azingo ndahita nyi downloadinga nkibone sha ara ki downloading ubwo rero twabonye ukuntu abantu bari gukoresha amatelefone cyane turavuga nacyoze ka tuhabegereze naho kwakonde nk'ubu ngubu nimba ugiye kuri banke ugatukura amatelefone yawe ukisomera niba ugiye ahantu hose wajya na telefone ariko ntago ariko ahantu hose wajya n'igitabo kiragifatika. Urakoze cyane Honorine ko guteta ndetse na Manzi Roger ku gitabo twaganiriyeho cya Manzi Roger ariko kandi no kuri ubu buryo bushya bwo gusoma uhifashishijwe izo application gusomera mu matelefone tugendana gusomera kuri computer dufite iwacu mu bitabo cyangwa na zazinda abantu bagendana ni uburyo bushya ariko nanone buzanye igitabo ni ukuvuga bukuzaniye ubumenyi ukabugendana ikiganiro n'impamba y'ubumenyi mugira ibihe byiza.